Morati, Morati, enda ngwino hano mwana wanje. Ariko kwambana rwose ugiye kumbira iki koko amasa ko narengiye guteka ikintu ugiye kumbira ni. Ugiye guteka surateka na amafaranga naguhaye. Urabona ubu bigeze sanga urabona ndi bwirirwa hangange ngiye ku kazi ndashaka kugusigira amafaranga nkagenda Nacyo nsigira amafaranga aho kuryo reka kugenda tayamaye kuko giye ntono ntapo Ariko mwana wa umaze no kwigira nabi reba ugezaho kusiga urarikinda inda nkiyo ndo ubu urarike reba iyo mukondo bayereka abasore Ntukambire ibyo bigambo byawe urimo wifata ku muro wabo byo bibitsi usigaye mwayemeje nani soni mufite Senda cecheka ibiki Ugenda tsitika ariko ubu ngubu urabona imyaka maze kugera niyo kwicecekesha niyo kwicecekesha ngiye nka tsitika nani soni tsicecheka nyine ugeze mu nini umara kubyibuha inda yabyibushye yasumbye amazuru uzatangira uvuga ngo ngo dadi urabona ukuntu uyu munsi ubu ngaye kuki wabaye papa wanjye nani soni uri kumbwira usigaye ufunga imisatsi hagore uri babona abana b'ikigari ukuntu baba bameze abana b'ikigari wari babona abana umukire umaze guhaga none abanya sigaye bafunga imisatsi umaze guhaga ibuno bituba nituba urumva Ariko kuko mfite mana we akuko urumva umaze guhaga ibuno niba unituba nituba wagiye wiyogoshesha umusatsi ufite nyamara mwana wanjye reka nguhane ntari isoni uri kumbwira ngo imikondo ubu nyamara mwana wanjye reka nguhane imikondo yanjye ushaka iki aba papa b'imitsi mwigize ibiki ubu ngubu kuba yewe mama atagihari ni usigaye wirwa nyirebeshwa yego komana nta nisoni umukondo wanjye si gutwaye iki komana yego kuko cyako nari umuntu ushinzwe uri kumbaza iki papa nawe urakabije kabisa ugomba kwisubiraho urabizi nagusigaranye uri umwana umwe w'ikinege dore nyoko yagusize ufite imyaka 3 ndakurera dore ndagukujije ariko umenye ejo bwo niwanyatse amafaranga yo kugura cotex dore ugeze igihe cyo kubajya mu mihango mwana wanjye rero ukura rikinda ku gasozi hanze ahangahari abasaza bangana nanjye n'abasore bari mu myaka nk'iyawe n'abakurutaho gatoya abo bose bifuza ubusugi bwawe n'ubwiza bwawe ariko muhora ki ariko reka ibi byose bimbeho ninjye wabiteye nakureze nk'idebe mwana wanjye reka nkubwire reka witerure ni mu gihe urabona amabere arashinze mu gituza nk'imitemeri urumva ejo bundi azagwa bimishuma hinduke nk'aya nyoko amabere yanjye nukambwiye hari igihe azagwa umere nk'ikihebe amere nk'aya ikihebe akweduka bimishuma amere nk'aho honyeje ikihebe uranyumva mwana wanjye reka nkubwire kuko mfite amabere meza hari abasaza bari hari abasore bari hanze barakurewe nabo mungana niba koroheye umva rero nkubwire mwana wanjye hakujya umere nk'aba muhanzi ngo nkugurire ikariso y'icyuma mwana wanjye reka nkubwire Reka ngo hane nkuhanure kandi sinkavuge ngo mvugiremo na nyoko ntiyigeze yisumbukuruza ngo yiterure yinaganike yigeze aho wawe uranyumva abana barezwe na base bose ariko wabo amagambo yanjye arimo aragukurugutura mu gutwi abana barerwa na base niko waba meze uyo mba mfite mama abamfata neza ariko se ni iki nakora umwana wanjye ko ikintu cyabye ngiye umva rero nkubwiye none ngiye ngiye kujya nirwa ndira hejuru yawe urira ni iki naguha mwana wanjye nubwo dukenye bwose ariko ndagerageza igishoboka cyose ndakigukora rero nawe ntagahinda gusa kuko nza kugira mama nagumba nirirwa ndira nkuko uri kumbwira gutyo muhoraki urabimbwira muhoraki uragira ngo urajya ngo nzitere ngo ubite umutwe ku kibambasi niyahure kubera agahinda kawe koko ariko mwana wanjye wanyumvise umva rero mwana wanjye papa umva nkubwire njye nuka nambwira gutyo ibintu uri kumbwira biri kunere seme dore ubu ngugeze saa moya na 45 ngiye kujya ku kazi ariko aho ndi bugarukire Umenye ko kandi uyu munsi kari kuwa gatanu ndaza gutaka saa sita. Usigaye unandakaze rimwe najya. Umva nkubwire ikintu musabye. Umva ikintu ngiye kugusaba. Uhereye uyu munsi nta musore n'umwe nkeneye kuza muri runo rugo. Urumva? Kandi nuramuka ubonye n'umuntu n'umubiri wawe ukunaniye. Mwana wanjye rero. Nubona n'umubiri ukunaniye. Byibura ujye ufata prudence. Papa njye ntabwo ndi umwana no kandi. Umva mwana wanjye. Acira umva. Nta gahungu na kamwe kemere kukujya hejuru. Urumva? Acira hano ndakeka nubwo natinda ntago wakora amatura arenze 4 fata prudence ariko gusa icyo nifuza nta musore nemere wemeye kuza muri ubu izi nzu guhaye kubwirinda kubwirinda ugacira hano acira washa no fata hano fata wo fatwa ugafatwa nukamereza ibintu bibi ibi bintu uri kumereza ni wo muco utangiye kunyigisha nk'umuntu w'umubyeyi fatwa umubyeyi umwe nsigaranye ukaba utangiye kumereza bino bintu ngewe ngo nzajya ubuse kumaze kwigira inshinzi wize
bamaze kurari ku mukono ngo abasore bawurebe none se uri kwishyira ku isoko uri igicuruzwa kugira ngo babone ko uri imari gutyo bisobanuye kumba kumereza bino bintu none uri igicuruzwa cyavuye Dubai kugira ngo babone ko uri imari ukambwira abagabo b'iminsi narabamenye abagabo barabamenye wamenye so umenya n'abandi bagabo ese urarikinda uri igicuruzwa iki cyangwa kutumije Dubai n'ukuntu watangiye kwigira aho umwana mutoya usigaye ufunga ishati ugatemeza ugafunga akaboko kamwe n'akaboko none ayo inkweto zose ntabwo wishingiriye yundi yawe ikarangara njyewe ndimo ndabyina mvamo ndakubona niyo mpamvu watangiye kwiyatana abana batoya umamesa yawe sindagukina umwana bari kamubwira kubera ko mama atagera ino mpamvu utangiye kujya witwara nk'abasore uzajya ngo ahita uzajya ukureba kandi njyewe bagomba kureba ko ari njyewe uri gukura yarapfuye ariko njyewe narakubyara mama ntabwo ugomba kumutesha agaciro uko yagusize niko ugomba kuguma nani so ariko narumbye ariko narumbye usigaye usuzuguza mama n'ugapfuye nkumva ndababaye umva ko ubwanjye narawupfashe nawe gukata nk'ingoto ndasuzuguza urabona nkabona umutwe wawe watakara sinongera ukundi isura yawe reka nkubwire wa mukobwa we ndakubona mu mamesa ndakubona mu ibyiruka mu mamesa yawe usigaye ibyo bigambo byawe umva rero nkubwire naguhaye puridansi ariko nazi guha nagira reka mpaguruke ngende nta musore n'umwe wemere kuza muri runo rugo urimo muranyu sheri wanjye nako mama nako sheri nako sheri na sheri mfite papa n'ukuri ku imana ubamubwira sheri ramenyo kubwa no murugo niko bana sigara wari bicoka rya maraso uraka ariko ariko ari ureka je ubambwa kazi reka je nuraza kumbona reka je Papa nyine umva papa asigaye anyeka birenze kandi nta kintu mba namubwiye pe
cyangwa usigaye uci nyuma she ngoce nyuma akaba abantu bose bitije musigaye mumfuyira kubwiye ngo umuhungu uri buze utabimo mubona ndu mukobwa mwiza bigeze gukimumfuyira gutyo ari papa aramfuyira none nawe utangiye kujya mfuyira apfa misigaye nitsa ubwo ukundura mfuyira she rero uba nyine umubwire iki kanabyo nina gufuhira ubwo nkanye nza ibintu nk'ibyo mba nabyumvishije nukabimbwira aho ngumva nkubwira nakibazo pe ntago bindakaje nyine yambwiye ngo ngo basi mvuye mayo gutuntu ngo basi ngasanze nakoze ngo nk'amatura neda ngo reba gutunga kamwe tubiri ana tutatu ndere nakari gataka ndebe ibintu byose amatura neda ane arasanga twarangije kandi ngarasanga twarangije kandi umva ibaze nama papa yagiri uramu musaza serira turi ya mbere yatuye akora ibaze sanza turi kubikora nago Geta twica nasa kansanga hano papa leta nigira umunyamahanga umusore w'Uganda yaraje kugira kugira ngo bapange business yo kugira ngo bazaje gukorana hari imashaka bazaje kumufasha none se nanye ndahita ntangira mu kigande kugira ngo tuvugane papa se nago mwari mwahura aho narinye kuburyo turamubeshye bwe wanzi sindana mubona aho Wow, sheri umva mubwire ako kantu niko niko papa niko turaza kumubwira kuko ndumva ahubwo usigaye uri umuntu wanjye usigaye ukora ibintu neza umva nizere ko ariko nizere ko urabikora neza kuko ntago mbizi sindabikoraho umva sheri umva mubwire sibyo nanjye nishimiye gupfundura gatatu funi ndamatsika uze papa njye numva binganiriza ariko umva ntago ndamenya ngo ni ibiki gusa ari gende ba papa ngahita nabwira ko papa wanyi gishije kubwiye mu kisi bimubwiye ehe ngira iso niza kuri mubwira umva nabi yahita ngira ngiye kubikwishyiriza aho gutwatinza Mama, cyere se kana gufite umfite ubwoba. Ufite ubwoba. Ngenda kumara ubwoba none se ntabwo bizi ko ngiyewe. Ndese ko numvise ihari inshuti zanjye twigana zarangiye. Umva reka ngire bete ko horaho tazi. Abana twigana barangiye. Abana bibuze. Ah no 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 no. Kubikora niko kubikora nyine. Kubikora. Cyere se yo tabikira babara bikoze. Ziranye n'inshuti nyinshi ko zarangiye ngo bikora bwa mbere. Akaba ari ibintu bitandukanye n'ibindi. Ubwo rero ibintu ari kubwira ndikomba cyangwa kubabarisha ko ibyo bitandukanye niyo mpamvu natwe turatandukanye twahuye. Cyere se ndikomba kunshuka kuko birabintu. Ibintu bitandukanye n'ibindi yo bihuye. Ibintu papa warambuza gukora. Ibintu papa warambuza gukora ngo bibe. Papa wawe wabize ukuntu biryo waragira ngo nawota. Papa ntabwo yanshuka. Ko turi gutinda. Papa ni umubyeyi wanjye. Sanda. Kuva mu gihe kuri undi munsi kuko akureba. Amashanyarazi y'umuriro se yiki umubiri utangiye kumpamba umubiri uri kumbya uri kukurya gute tugende uri kumwanga urimo uraribwaye mu maso uyu mwibwe mu gice cyo hepfo ariko kubera ko n'ujya hejuru uraburi kunkanda ndahita yiye ubundi ninjye hejuru ndi buryame kumugongo unikunda ehe okay ukumva ndi kukumva iyo umusore akugiye hejuru ahita gutera inda he oya nakiba atanze uyu munsi niwe uri bugiye hejuru kugira ngo nagutere inda none se ni ujye hejuru ni wowe uzatwita nakiba uyu munsi nanjye ne mana we n'ubundi naza uramubwira ati papa ninjye wagiye hejuru Isso dessa
Muzei, muzei, muzei. Kangen,